Nitwa Chief Superintendent Hilary Sengabo, nkaba ndi umuvugizi wa RCS. Ni gahunda yatangijwe uyu munsi yerekeranye no gushyira mu bikorwa igihano gifite inyungu rusange. Ni igihano cyaje nyuma yo gushyiraho itegeko rishya risimbura icyahoze ari TIG, cyahoze gikorwa n'abantu bakoze icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi gusa, ariko ubu noneho gishobora no gukorwa n'abandi bantu baramutse babihamijwe n'inkiko gukora kino gihano cy'inyungu rusange. Uburyo gikorwa rero, ni igihano uwagihamijwe cyangwa akagikatirwa n'inkiko agikora atahiwe, agakora iminsi 3 mu cyumweru, amasaha 5. Ni ukuvuga ngo rero akamaro gifite ni uko nibura ntabwo tubona abantu baza mu magororero bakaza kuba umuzigo w'ubwinshi n'aho kuryama n'ibyo kurya no kuvurwa. Iki ngiki ugikora arataha iwe, akaba iwe, n'abo mu muryango we ntibamubure, akiha umubyizi. Murumva yuko niba icyumweru kigizwe n'iminsi 7, agakora 3 amasaha 5, ni ukuvuga ngo andi masaha akora iwe, indi minsi akora iwe, abiwe bakamubona, kandi nanone ntahinduke umuzigo.